N'inkweto n'ubu n'umweru, n'ubururu n'umweru, n'isogisi n'ijipo, umva, n'ikariso, babonye n'agasengeri. Uzane tukabyina, man. Rayon, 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 Rayon. Uzane tukabyina, man. Rayon, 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 Rayon. APR idini ni Idini Gatulika. Ni Gatulika, banke ni BK, oya. APR idini ni Idini ni Gatulika. Gatulika, banke ni BK, oya. Uwiteka Mana nziza, ndagushimye, ndaguhimbaje, ngushimiye neza n'urukundo udahwema kungira uko bwije n'uko bukeye, ndetse n'abareyo bose udahwema kubagira uko bwije n'uko bukeye. Uwiteka Nyiringabo Imana, ndagushimiye ko wandinze kuri wa munsi wo kuwa gatanu, urandinda, intsinzi ndayitahana. Iri vi mubona nshyize hasi, nayishyize hasi muri nuza muri sitade, rigira ikibazo ndimo gusenga kugira ngo mbone intsinzi. None Mana, wumvishe amavi nashyize hasi, ndagenda nsenga nkusaba ngo umpe igikombe. Data, naragicyuye, nushimwe, uhabwe icyubahiro. Ibigiye gukurikiraho, Mana, ubane nanjye kandi ubane n'abareyo bose. Ndagushimye, ndaguhimbaje kuba wumvishe amasengesho yanjye, kandi kuba narakubwiye ati: "Mana, ninahana igikombe ndagushima." Ndagushimye kuba naragitahanye ngo aka kanya nkaba meze neza. Ndagushimye, ndaguhimbaje, nuhabwe icyubahiro, amen. Oreyo. Twagiye kuri ya ndirimbo ya Yego. Abareyo Ni ya Reyo yayindi dukunda. Twagiye: Reyo ni wowe dukunda, nta yindi kipe yamba ku mutima. Reyo, Reyo, horana Imana, ubutwari n'intsinzi. Oh, Reyo, Reyo, oh, Reyo. Ah yes. Ngira ngo mwabyumvishije, Home News TV twageze ahantu hari abafana ba Rayon Sport. Mwababonye? Ye, turahari, turahari, turahari. Aba ni Abareyo gusa. Abareyo! So nk'uko muri kwibona kuri cam rero, aba ni abafana ba Rayon. Turagira ngo badusangize ibyishimo bya Rayon Sport, batubwire n'uburyo batwaye igikombe. Bimeze bite? Bimeze neza cyane. Bakwita nde? Njyewe banyita na Gisubizo Ange Divine, Gikundiro forever. Gikundiro forever. Yes. Niyo mazina yawe? Yes. Ko tubona uri kumwe n'abantu benshi mwishimiye, mwambaye imyenda ya Rayon, ni ukubera iki? Turishimye cyane kuko turacyari mu ntsinzi, nta nubwo izatuvamo. Tuzakomezanya intsinzi paka dutwaye na CECAFA Kagame Cup. Intsinzi y'iki? Intsinzi ya Rayon Sport, zivanamo ibyo bintu. Intsinzi y'iki? Intsinzi ya Rayon, yes. Tubwire, ese iriya match mwayibonye gute? Ya, iriya match yari ikomeye cyane, ni nk'Imana yahabaye, ariko nyine turashima Imana, ni ya Mana yirirwa ahandi igataha i Rwanda, ni ya Mana yabareye ko twayiririmbye. Nta yindi yagize yaduhaye nta yindi yaduhaye umutima, ni Rayon Sport. Ariko ngo warayisengeye? Ya, narayisengeye cyane, ndetse n'irivi urabona ryarabyimbye cyane, dore nibarirebe. Irivi narikubise kuri nuza kuri Sitade Amahoro bamaze kukunyuza igitego cya mbere. Bivuze ngo wari wagiye gufana? Yes, nari ndi kuri sitade. Wari uri kuri stade? Yes. Rayon itsinda? Yego, nari ndiyo. Nuko bihurira he no kuvunika ivi? Nagize bakwishyuye igitego, ndavuga ati: "Imana, ibikona byambwiye ngo ninjira, ngo ninaha, ngo niyo n'abandi kuri moto baramubuzaho bankubite hasi nyine, ngo kubera ko nyine gufana cyane." Uri kumva? Ndangije rero, banyishyuye igitego, mbona ko ibintu bisubiye rudubi, ndavuga ati: "Imana, kira hasi irivi." Maze kurishyira hasi, ndasenga, ndavuga ati: "Imana, aka kanya ndagukeneye, wigaragaze, kuko ejo ntabwo nabona aho naha." Ndangije rero ndasenga, maze gushyira hasi ifi, maze gusenga, bashyizemo igitego cya kabiri. Maze gushyiramo igitego cya kabiri, ivi ndishyira hasi, noneho ndaribyinisha rero. Sasa naribyinishije, niho byahereye ko ritaringa nyine, imitsi yahise yikanga. Ndaribyinisha nshima Imana, kuko na televiziyo yaramfashe. Ubwo nyine ibyishimo byarandenze cyane. Ibyishimo byarakurenze? Yes. Gute? Njyewe mu mutima wanjye ndishimye, uri kumva? Aka kanya nari nagiye nambaye. Wagira ngo ufana Rayon cyangwa ufana igikona? Wapi, ntabwo ufana igikona. Gira ubutumwa ugenera igikona. Ya, igikona, ikintu nawugenera, wa mugani wa Rugaju Urigani, niwe wavuze ati bajye bahora batwara ibikombe byo hanze, byo mu Rwanda batwiba, twebwe tuzadutwara ibyo hanze kuko nibyo bifite agaciro. Aka kanya dufite miliyoni 300. Aravuze ngo APR igitwara ibikombe byo mu gihugu, ariko ibyo hanze Ibyo hanze byo wapi, ntabwo yabibona rwose. Bishatse kuvuga iki? Bishatse kuvuga yuko aka kanya APR itwara ibikombe yibye, kuko yaba itabyiba aka kanya biranagaragara nijya ivana igikombe hanze, ntiyari yavana igikombe hanze cyangwa itsinde umukino ikomveka nk'uko twari dukomveka. Aka kanya turangije muri CECAFA dutsinze inoza amanota yacu yuzuye, nta kipe twigishijwe ibitego bibiri byonyine. Bivuze ngo ibikombe byose APR itwara iba yabyibye? APR iba yabyibye. Kubera iki? Dore ukuntu iba yabyibye aka kanya, ntabwo APR igira ute, ntabwo nta hantu yigeze igera no mu ntuza, nta hantu na hamwe yigeze igera, uri kumva? Ariko twebwe yaba ibyo hanze ko yarakizanye, iki ni inuza ya kabiri, ni CECAFA ya kabiri, uri kumva? Aka kanya bayitsinda 5 kwa 5. Umukuru w'igihugu baramusebya ntiyaza kudushyigikira. Gusa nyine n'umukuru w'igihugu aho ari hose abyumve, nawe turamukeneye ngo tumwereke yuko turi abareyo nyabo bo ku mutima kandi dukunda ikipe yacu. Yes. None Divine, ubona ari nk'iki cyafashije ikipe yanyu gutwara igikombe? Ikintu cya mbere cyayifashije, twahashye neza, biragaragara, uri kumva? N'uwo ari we wese utazi iby'umupira arakubwira ati: "Rayon yahashye neza uyu mwaka, tumeze neza." Ugendeye ku ki? Njyewe ngendeye ku bakinnyi banjye, icya kabiri nkagenda no ku mutoza. Rero twahashye neza pe, nta kintu twashinze Imana. Bivuze ngo abakinnyi bose bari bameze neza? Ya, abakinnyi bose bari bameze neza. Noneho byagera kuri uriya ka kana katsinze igitego, Muhoza Daniyeli, uri kumva? Bavuze ngo ni umufungo, umufungo warafungutse nyine utsinda igitego, uri kumva? Igitego cy'intsinzi bagenda kuri uriya mwana ka kana ngo ni Eritatu, nawe umutoza yamuvanyemo, abantu benshi batangira kugira igihunga, ariko buriya umutoza nawe ndamushimiye, namuha n'ipeti. Yes. Ari ku mutima. Ari ku mutima. Yes. Wumvishe uvuga abakinnyi bamwe na bamwe bo muri Rayon, bivuze ngo abakinnyi bose abo bazi bo muri Rayon? Abakinnyi bo muri Rayon abenshi na benshi nyine urabona dufitemo batatu basigayemo, abandi bose bari baragiye. Ni abashyashya, ariko bonzi nyine ni ikikwereka yuko ndi ku mutima wayo. Nzimo nk'abakinnyi nka bangahera, nka barindwi. Ukagerageza ubatubwire n'imyanya bakinnye ejo bundi. N'imyanya bakinnye ejo bundi: uwa mbere mu izamu bamwita Dande Junior, uri kumva? Uramwemera cyane? Yeyeye, nta wundi ararutana nuzi na Kwizera, ararutana Kwizera. Kwizera dore ko unamuruta, naho ndajyaho ndisesengure. Kwizera dore ko unamuruta, uriya nuza Kwizera turwazaga umutima. Aka kanya yaba Kwizera na rimwe tuba twaratashye. Kubera iki? Kubera yuko urabona uriya mutoza yinjijwe ibitego bibiri byonyine mu izamu, niwe winjijwemo ibitego bibiri byonyine, uri kumva? Bamuhaye n'igihembo cy'umunuza cy'umuzamu witwaye neza, bamuhagasha yewe we, bamuhaye igikombe cya ga. Buriya ikikwereka yuko Rayon ari ku mutima nyine, nayo arayikunda rega. Buriya ari se cya gikombe yaba yicaye cyangwa ari ahandi hanze ntabwo aba yarakibonye. Urakoze cyane, aho ni mu izamu, dukomeze. Aho ngaho ni mu izamu rero. Twagiye kuri défense. Uriya umva ni muremure, ndamwemera, yakubise agaruye igitego akubitisha aha ngaha ahita akivanamo, nawe ndamwemera cyane, uri kumva? Aha twagiye ku rundi ruhande, bamwita kapiteni Ntusa, bamwita kapiteni, niwe watanze, nawe ndamuvugaho televiziyo, nawe ndayitanga mushimiye mu bwati, warakoze, warakoze. Yatanze assist enye zavuyemo igitego, uri kumva? Wibuka yuko nako ndakavugaho, wibuka yuko Rayon Sport bari bagiye kumwirukana, uri kumva? Arangije rero wenda wasanga ari ya mana y'abareyo nyine yirirwa ahandi igataha i Rwanda, igataha no mu bareyo. Urabona tuba turi kumwe nabo rega, nabo baragira aho bivuge. Nabo barivuga, bakubwiye ukuntu match bayumvishije, babwiye n'ukuntu bari bameze. Uriya kapiteni wacu nawe namushimiye, nawe yabonye igikombe, uri kumva? Yabonye igikombe kuko yatanze inuza, yatanze assist enye zavuyemo ibitego bine. Ubwo uri kumva rero nawe ni ukumushimira, amashyi nayamuhereza, muyamuhe ariko kapiteni. So arakoze cyane. Ngo iki? Ni umuhuriga nyiraga. Njyewe uri kumva aka kanya nari ndimo gutegura abantu nyine, nza mundi ndi umuhuriga Nyiragahaya nyine. Uri umuhuriga Nyiragahaya? Yes. Nyiragahaya ni hehe? Nyiragahaya ni mu murenge wa Nduba, akagari ni aka Gatunga. Urabona Gatunga imeze neza nayo, félicitations. Bivuze ngo nawe mufite fan club? Ye, nayo turayifite. Noneho iki cyongeyeho, hariya Ijabana hari n'iyindi nayo nshaka kubashyiramo, uri kumva? Noneho tugakuza ikipe nyine, ukazajya ukumva yuko nyine hano hari inuza, hari abareyo n'ahandi hari abareyo, tugahuriza hamwe twatsinze. Twangira tukayikomera amashyi. Ngaho umuvugizi wa Rayon, si umuzi se? Gira ubutumwa mugenera. Wasiri, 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 tangaza we! Umva Wasiri, namwemeye kuri kariya kantu utangaza, ariko Wasiri ndamukunda, n'Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru Gira icyo ibyumve. umubwira. Uri kumva Wasiri, komeza ubane na Rayon, uyishyire ku mutima. Turagukunda cyane kandi turagushyigikiye mu byo ukora byose, turagushyigikiye nk'abafana ba Rayon, tukuri inyuma, yes. Urabona nawe Nyiragahaya ushaka kuzashingaho fan club ikomeye cyane ya Rayon. Cyane rwose, ndayishaka kubera ko aka kanya tumaze ku nzanye aba Rayon bose, twahita tugira nka 20, fan club ikaba iraboneka. Aba bantu bose nabo ni aba Rayon. Aba bose ni aba Rayon rwose. Reka turebe nk'umuntu umwe nawe agira icyo atubwira kuri Rayon. Yes. Bimeze bite? Meze neza. Nawe uri umufana wa Rayon? Yego. Gira icyo udutangariza kuri Rayon. Rayon nyine itsinda, ntabwo nari nagiye kuri stade, ariko nari ndi Nyacyonga. Ariko nyine itsinda naraserebuye, numva ibyishimo bitashye muri njyewe, bitewe n'ukuntu nyine igikona cyari twe twabetinze, bambwira ko n'umuntu ubwo bari bambwiye ko ninatsinda amafaranga na betinze nadi butahe mu rugo. Wari wabetinze angahe? Nari nabetinze 15. Bambwira ko ninayatwara natari butahe mu rugo, kandi n'ibikona byari byasinyiye yuko biri buntegere mu nzira naha. Nyine bari bambwiye ati akaguru uragasiga cyangwa usiga akaboko, ubwo nituramuka tugutsinze. Ariko tukimara gutsinda nahise numva ibyishimo bitashye muri njyewe, bitewe n'amafaranga nayo natanze, kandi no mu rugo nkishyiriramo icyizere ko batari bumbwire ngo subira aho uvuye. Mbese nyine n'ibyishimo muri njyewe numvise binyuze ku mutima wanjye. Bivuze ngo Rayon ku mutima. Yes. Reka turebe n'undi mutipe mwe agira icyo atubwira. Ni ibintu bikomeye cyane nyuma y'imyaka igera kuri 28, ni inshuro ya kabiri. Nongere kwibutsa igikona yuko nta na rimwe kirahabwa agaciro n'umusaza. 98 umusaza yasasiye ikipe ya Rayon Sport ubwo yari ivuye muri Zanzibar, yari itsinze ikipe bita Murandege, iyitwaye iki gikombe nk'iki, nubwo kitari kitirirwa umusaza. Ariko nyuma y'imyaka 28 nanone Rayon Sport irongeye itwara igikombe ku buryo bugaragara, noneho ibimerita ubwo Habingingo Francis yagiye atuzanira abakinnyi bagiye batandukanye. Ubwo rero ubwo ubona aha ngaha Nyiragaya tubifashijwemo na Divine, tukaba tugiye gushinga umuriga Nyiragaya ya Rayon Sport ku mutima. Reka turebe n'undi muntu agira ikintu atubwira. Murakoze, nanjye banyitanze iyo maze Rutambi, nkaba mbarizwa hano Nyiragahaya, nanjye nkaba ndi umukunzi wa Rayon Sport fan club ukomeye cyane. Ubwo ngubwo ejo bundi ku wa gatanu, ku munsi w'umuganura, ubwo twajyaga kuganura, twaganuye umutsima w'amasaka, tunaganura intsinzi y'aba Rayon. Ubwo ni ukuvuga ngo turishimye, turi hejuru. Mwabyumvishije, abakunzi ba Rayon Sport hano muri Nyiragaya bakomeje kuba benshi muri fan club ya Divine. Nta wundi muntu wagira icyo atutangariza? Nanjye reka ngira icyo mvugaho gatoya, bitewe n'ukuntu APR Witwa nde? Njyewe nitwa Bizumuremyi Alphonse. Ufana APR? Have, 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 batanagukubitaho. Njyewe fana Rayon, urumva naho mvuka ni Rayon, naho ikomoka njyewe ni uwo ku gicumbi cya Rayon Sport. Nta muntu ufana APR hano? Nta muntu ufana APR, ndakeka nta muntu uri hano. Uriya mutipe w'inyuma afaniye? Ufana Rayon Sport. Tubwira wowe, ibyishimo wagize bimeze gute? Murakoze, nitwa Uwimana Jean Claude, mvuka mu karere ka Rusizi. Nageze hano Kuvuga ngo wavuye Rusizi uje gufana APR? Sorry, nakoreye. Navuye Rusizi ije gufana Rayon Sport. Ejo bundi? Ejo bundi. Waje aricyo kikuzanye? Ntabwo aricyo cyanzanye, nari ndi muri gahunda z'akazi, ariko bitewe n'uko Rayon Sport nanjye ngifite ku mutima, nagiye kuyifana bitewe n'uko tuyikunda. Ariko ikindi kintu navuga, APR nijya gukina shampiyona izajya gutira abakinnyi muri Esipanye, kuko ubu nta bakinnyi ifite. Kubera ko impamvu nta bakinnyi ifite, urumva ni gute itsindwa ibitego 5 ifite abakinnyi mu muhanda imbere y'umukuru w'igihugu? Dore kumvikana, imbere y'umukuru w'igihugu igatsindwa ibitego 5 ifite abakinnyi mu kibuga. Twebwe yaradushinjije ngo twakinnye n'icyiciro cya kabiri, none ejo bundi twongera gukina nayo twakinnye n'icyiciro cya kangahe? Gor Mahia yari yazanye abo mu cyiciro cya kangahe? Noneho APR igenda muri Esipanye itire abakinnyi, nabo nta bakinnyi ifite. Ndagira ngo nkwibutse neza yuko hari ikintu kimwe ugomba kumenya: uriya nimero 7 bamwita Silenge Musa. Wibuke neza umukinnyi nimero. Kabiri wa APR Kagege yaramuzengereje, yamuteye ibitego ibi bitatu byose. Uriya wa Gor Mahia wabonye neza ko yageze mu kibuga cya Rayon ejo bundi kuri finale. Hanyuma umutoza Habingingo Francis ahamagara Ganijuru Eri, aramubwira ati: "Ngwino nawe Kabange, muze hano murebe neza uriya mugabo, mwibuke ibintu yakoreye Kagege, mufunge iriya défense neza, mujye murebe ko nakora ku mupira mbere, mubanze kumubuza amahoro." Wabonaga ko yateraga umupira rimwe bakamushyira hasi, ariko kuri Kagege yaramucengaga. Buriya APR nifate Kagege imujyane mu bishingwe, induba hano hejuru, tujye dutangira kumukandagira. Yes, ngira ngo abakunzi ba Rayon Sport mwabumvishije cyane. Ese Divine, nagira ikintu tubwira, urabona shampiyona bizagenda gute? Shampiyona ugeze kuvuga ngo APR ngo mwaherekeye ibikombe byo mu gihugu, ese bivuze ngo na shampiyona ubu ngubu nta cyizere mufite? Shampiyona aka kanya dufite icyizere cya shampiyona. Kubera iki? Itari icyizere dufite, twahashye neza, tumeze neza cyane, kubera ko dufite abakinnyi bakomeye. Uri kumva, APR we yo yakoze ikosa kanyaya n'ubutumwa, yakoze ikosa ryo kwirukana bari abanyarwanda, irangije ibima amafaranga ijya kuyaha bari abanyamahanga batagize ikintu bayimariye. Aka kanya barimo kwicuza, APR irimo kwicuza, ikavuga ati: "Si ubu ngubu nitujya kuzana bari abanyarwanda ntabwo bari buduseke kubera iki? Ko arabirukanye, none ubu nitujya kubazana baraduhenda, n'abareyo baduseke, bababwira ati mwagiye kugira, mwagiye kuzana, mwabajugunya mukongera mukajya kubatoragura." None aka kanya rero APR nihaguruke ahubwo ijye ku isoko, isubire ku isoko. Mbere na mbere ihere ku muzamu Ruhara, imuhereho imwirukana, kubera ko n'ubundi n'umufana wayo Nyiragasazi yarabivuze ati: "Tuzize Ruhara." Ruhara ni umufana, ni umunuza, ni umuzamu wa APR bamufanye muri gereza. Aka kanya ntabwo wafata umuntu ushonje wiyogoshesheje kuriya Ruhara, niwarangiza ngo umushyire mu izamu ngo abure kutarya bitanu kwa gatanu n'umukuru w'igihugu, ntabwo byakunda. N'umukuru w'igihugu rwose, tanu kwa tanu kwa bitanu kwa gatanu. Bitanu kwa gatanu umukuru w'igihugu ahibereye. Bitanu kwa gatanu. Ngo tanu kwa Tanu kwa tanu kwa gatanu. Ushatse kuvuga iki? Ni ibitego bitanu kwa gatanu n'umukuru w'igihugu ahari. Aka kanya perezida yashobora kujya mu gihugu, yamara kujya mu gihugu akavuga ati: "Dore wa mu perezida, ikipe ye yaramusebeje, yamukubise bitanu, yagize yabakubise ibitego bitanu, none ubu kwa gatanu." Uri kumva, perezida njye ndavuga ko wasanga ari nicyo cyamubujije no kuza kuduha igikombe, kubera ko nyine aracyafite agahinda, ariko niyumva ibyishimo by'abareyo biri ku mutima i Kigali, ko ariko hatitije aho hose mu ntara hose, kubera ko ni Rusizi twabibona kuri TikTok yuko rwose Ari hahiye. Hari hahiye, baravuga ati: "Namwe abanyarusizi bose muhaguruke." Uri kumva, aka kanya rero twari turi ku mugano, umva, twari twashyizemo imyose. Ubundi kikwereka twari twashyizemo Mwari mwashizemo iki? Twari twashyizemo, umva, ryasaka nyine wa mutsima, twari twawushyizemo nyine, turagera tubyiga abantu uza gutya, tugira gutya ye. Hari ikintu ushaka kutubwira? Njyewe ikintu nababwira cyo, ikindi kintu cyatumye dutsinda iriya kipe tukanayihanangiriza, twebwe twabanje kujya mu muganura, abakinnyi bacu Mumenamisaka. Abakinnyi bacu turabanza turabaganuza n'abari abo mu mahanga, nabo tubumvisha ibyiza by'iwacu bitari iwabo. Twabanje tubakubita kuri rucakarara ku mutima w'amasaka, barangije barakomera, bajya mu kibuga rero bafite igihaha, bafite imbaraga, barakandagiraga impfundiko zigakomera, ikirenge kigafata kuri sitade, kigafata kuri tapi hasi ku kibuga. Urumva rero yacenga, yabonaga uko acenga, umukinnyi yacenze akabona uko asigara. Ahubwo APR nabo bajya bashaka ukuntu yenda babagenza neza, ariko karusha karara nako kuvuga yuko batarya se? Oya, ntabwo barya, kuko iyo barya, iyo baza kuba barya, ntabwo ariko baba baratsinzwe biriya bitego bitanu byose wana. None n'umukuru w'igihugu ahari. Oya, ni ikibazo, bazisubireho rwose. Umva se, ni imbaraga z'umutsima wo mu Rwanda. Ih, urabona Umutsima wo mu Rwanda niwe watumye mutwara igikombe se? Urabona abakinnyi bacu bari bameze neza cyane, ubona bari bakomeye. Aka kanya bari bariye umutsima nyine, bameze neza, bafite imbaraga, kubera ko nk'iriya nimero 7 uriya yari yatuzonze, kubera ko yaracengaga agacenga n'ibyatsi. Reka nkubwire, urumva ko twamuganuje, niwe twahaye neza, uri kumva? Noneho ikindi nyine, Rayon Sport yacu turayikunda, iri ku mutima. Cyane cyane, kubera ko ngewe aka kanya nari nagiye nambaye do guhera mu bwora bw'ikirenge kugeza ku musatsi wa nyuma, ahangaha hari harimo n'ireyo gusa. Aka kanya banasatuye basanga ari ubururu n'umweru. Rero ndayemera. Bivuze ngo wambara rero kuva hasi kugera hejuru? Umva, kuva hasi kugera hejuru mu bwora bw'ikirenge, dore ubururu, inkweto n'ubu n'umweru, n'ubururu n'umweru, n'isogisi n'ijipo, umva, n'ikariso, babonye n'agasengeri, babonye n'inuza n'umutima n'inuza hose. Byandiraye mu maraso no mu mushokoro, ni ibintu bidashobora kumvamo. Aka kanya mama kanshyiraho n'ubutumwa, mama nyine nawe Mama nawe ni umureyo? Mama aranshyigikira, aranshyigikira. Bivuze ngo ni umureyo? Ya, na papa ni umureyo. Mama nta kipe agira afana, ariko arabizi neza yuko iyo nishimye nawe aba arishimye. Yaravuze ati: "Mwana wanjye." Bivuze ngo ni famille y'abareyo? Yes, umusaza wanjye afana APR, ariko nawe nyine ako kanya nawe yageze aryama, ntabwo yageze arara hari no mu rugo, sinigeze nanamubona. Kubera iki? Kubera ko afana APR, ntabwo yari kunyira, ntabwo yari kunyira. Yagize isoni? Yagize isoni, yanga kumvugisha. Bivuze ngo harya mwari mwabetinze 15? Twari twabetinze 15, twari twayashyizeho. Uri kumva? Noneho ibikona byanatubwiye ngo biradutegera mu nzira, ngo twaba turi kuri moto, ngo twaba turi hehe, ngo biduhanure hasi, ngo bidusereze, ngo kuko nta bushobozi dufite ngo bwo gutwara igikombe. Babwira ati: "Se mushingiye ko nta bushobozi dufite bwo gutwara igikombe?" Aka kanya tugeze ku finale tudatsinzwe. Ariko Tudatsinzwe. hari umuntu wavuze yuko nimutwara igikombe ngo atazarongora. Warabyumvishe? Ya, nawe naramwumvishe. Bamwita Super Manager. Narongora, izina ry'Imana nzajya kwirukanisha uriya mugore we, uriya Kubera mugore. iki? Nzamubwira ati: "Ntabwo urongoye, ahubwo urarongowe." Urukumva? Ntabwo arongoye. Ni ukuri pe, ni ako kana akumve rwose, abyumve. Mbo none dusoza, twitega iki muri shampiyona? Icyo twakitega muri shampiyona, APR yirirwa iturata ngo iturusha amafaranga. Aka kanya nako amafaranga turayafite, uri kumva? Bivuze ngo mwabonye amafaranga kubera CECAFA Kagame Cup? Hoya, ubundi akajagari kaba k'ubuyobozi bwawe burimo yaracayutse. Murenza Budara ndanamushimiye, nawe muhaye ipeti, nawe abyumve ko ari ku mutima, nawe ndamushyigikiye, uri kumva? Murenza Budara ndamukunda cyane, abyumve yuko aka kanya aho tugeze aha ngaha niwe n'umutoza nawe amufashije, hari ingingo, uri kumva? Ndamushimiye pe, abyumve ko mushimiye. Aka kanya ibyishimo mfite mbikesha we n'umutoza n'abakinnyi banjye n'umuntu wahahiyereye. Ega n'umuntu wahahiyereye ndumva ndamwemera cyane, nawe ni ku Mwe mutima. wamugurira nk'akantu? Yewe data, ahubwo mume nimero ze, mukandira akanyenyeri, uri kumva? Ndamukandira akanyenyeri rwose, nawe yahashye neza. Reka twumve niba umutipe agira ikintu avuga. Nanjye mu gusoza nagira ngo nihere ubutumwa APR. Ejo bundi izajya muri Confederation Cup, tuzerekeza. Ariko muzajya? Twebwe tuzajya muri CAF Confederation mu gihe izajya muri CAF Champions League. Izajya hano hakurya muri Congo, tuzerekeza muri Cameroon. Ubwo ni ukuvuga ngo ishatse ntiyatega n'indege, yagenda na bisi. Mu gihe twebwe tuzagira gute? Tuzatega indege, urumva, twerekeze mu Barabu, ijya hano hirya. Ariko rero ikibazo mfite nanayinenga nkayinigaye: ni gute itangiye gutitira ngo Super Coupe bayiteguye nabi? Ibonye yuko leta muri iyi minsi igiye kugihura na yirwaze muyimbarize. Icyo ni ikibazo mbatumye, muzangereze kuri APR. Yes, mwabyumvishije. Dusoza, reka twumve Divine agire ikintu atubwira, narangiza ahite batera ka karirimbo Ubwo iryo kare. vi ko waravunitse, ubu ngubu Rayon Sport irakuvuza se? Reyo se, reka nkubwire, hari akantu nari nibagiwe, hari akantu nari nibagiwe. Mana, nkunda Reyo, nkunda Reyo. Imana, aka kanya nanapfuye, aka kanya nanapfuye. Urabona turi muri bya Reyo, iby'isi nabitaye inyuma, uri kumva? Aka kanya Reyo inuza, iby'isi nabitaye inyuma, nanapfuye nabapfuye neza, kubera ko do mfite ibyishimo. Mana, mfite ibyishimo pe. Nijya nta muntu muri iyi si utazapfa, hari uwo se? Nta muntu n'umwe utazapfa. Ushatse kuvuga ngo bibaye ngombwa Rayon Sport wayitangira? Bibaye, Imana inabyumve, ninapfa nzapfe mfite Reyo yatsinze, mfite ibyishimo, nta by'isi mba ntekereza, umunezero mu mutima wari wose we, umeze neza cyane, bameze neza cyane. Aka kanya rero iri vi naryumvishe ejo. Iyi naryumvishe ejo nyine ko ririmo kundya ibi byishimo nyine. Upfa kuba wari uri gufana Rayon Sport. Kuba nari ndi gufana Rayon Sport, n'ubu icyo bita kubyinisha ivi nayibyinishije muri sitade rwose ndishima. Wibagirwa ko ryavunitse? Reka nabyibagiwe, ntabwo nabyibuka, nabyibutse ejo mbyutse. Urumva rero ibyishimo birahenda rwose. Rero ndagukunda, nanagupfira ku bwawe. So ndagira ngo mwabyumvishe, reka baturirimbire akaririmbo noneho ka Rayon Sport, ubundi dusoze. Turaririmba iyihe? Murashaka iyo turirimba? Ni Murera. Umwana utazi koga, Murera we. Murera, iyemeza abatwara, Murera we. Murera. Tuzi koga, Murera we. Murera. Uruzi ruramujyana, Murera we. Murera. Dukunda Rayon twese, Murera we. Murera. Abafana bawe, Murera we. Murera. Ni wowe duhoza ku mutima. Murera. Imana igikurinda, Murera we. Murera. Turashaka kuririmba indirimbo ya APR. Sengera bare, sengera bare. Turashaka kuririmba ya ndirimbo y'igikona nayo. Rega tuba tugomba kuyiga ubutumwa ukumva yuko abareba tukishimye. Urumva tugiye kuririmba ya ndirimbo y'igikona twatangiye, simuyizi? Yego, turayizi. Aha, wagikona we. Wagikona we, warusize mu kimusozi, aho ntiwaba ugiye wari ruvumwa, amakipe waribye, abasifuzi uragura, urashaka amarari. Urashaka amadorari, none dore urayabuze. Cyogenda amahoro, wagikona we. Wagikona we, wabusize nkuru kimusozi, aho ntiwaba ugiye wari ruvumwa, amakipe waribye, abasifuzi uragura, urashaka amadorari, none dore urayabuze, cyogenda amahoro. Twagiye kuririmba na ya ndirimbo ya Rayon, ya yindi yo ku mutima. Erega rero tuyihoza ku mutima, none tayiririmbye. Nta kibazo, muyiririmbe. Twagiye. Nta kibazo. Twagiye. Rayon ni wowe dukunda, nta yindi kipe yanga umutima. Rayon, Rayon, horana Imana ubutwari n'intsinzi. Oh, Rayon, Rayon, oh, Rayon. Yes, mwabyumvishije hano Nyiragahaya, abafana ba Rayon niko nguko byari bifashe. Home News TV nakagaruka, murakoze cyane. Thank you very much. Rayon! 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 Kugira ngo ra bra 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 Bra, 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 bra bra bra. Oh, Rayon! Bakwangira iki Rayon? Nzagwa Rayon. Yowe wacu. Ikipe ni Rayon ku mutima. Mu mitima, mu misokororo. Mu bwonko bw'ikirenge kugeza ku musatsi wanyu. Rayon! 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 Rayon peri dini ni Idini gatulika. Ni gatulika, banke ni BK oya. Twagiye, ikipe ni Rayon, idini ni gatulika, ishyaka ni FPR, banke ni BK. Beka. BK. Ikipe ni Rayon, ishyaka ni FPR, idini ni katolika, perezida ni Kagame, banke ni BK. Umuterankunga ni Skol Beer. Ubu turanywa iki koko k'ibyuma babiciye? Skol, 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 Skol. Ubu k'ibyuma babiciye. Ubu turanywa iki baba? Turashima Imana Ejo perezida. bundi mwanyweye iki iriya tsinda? Reyo ejo bundi urabona Skol twayiteje imbere pe, ubu bari bwaracuruje mana, twaranyweye ibire turarya, inyama turazirya, inuza inzoga turazinywa, ibintu byose nyine. Ariko inzoga ngo ni Skol. Njye inzoga ni Skol, iyi nta byuma bikibaho rwose. Perezida turamushimiye, kandi abantu benshi bari bashaje turamushimiye yuko biriya byuma yabiciye. Ese ubu nta gaSkol uri bungurire? AgaSkol se ntabwo kabura agaSkol ahubwo. Divine umureyo. Yes. Harya ngo ukorera Nyiragahaye? Yego, nkorera Nyiragahaye. Ukora ibiki? Nkora ubwanjeti, ncuruza amayinite, ndabitse nkabikura. Erega na BK nawe ndayifite, ndayibikuraho, mbikuraho nkanabitsa. Uri kumva aka kanya n'abantu bafite inuza n'abantu bakeneye amayinite nkabaha interineti bakagenda bakareba nuza. Bajye bagashyira bagusanga he? Bajye bansanga hariya Nyiragahaya ku mutaka wa mbere ubanza uva ku kagari k'Agatunga. Hariya urabona aho akagari k'Agatunga kari, bahita bangeraho. Mba ndi umuremba nambaye ubururu n'umweru. Iyo natambaye ubururu n'umweru mba nambaye fura y'ubururu n'umweru. Rero rwose niho mba nyambaye. Bivuze ngo abareba bose batuye aho hafi bajye baguteza Bajye baza rwose baneze imbere. Ncuruza amayinite, icyo ni icya mbere, nkabitsa nkabikura, na BK nayo rega ndayigira, ndayibisaho nkanayibikuraho, nkanatanga na interinete nyine, abantu bakajya kunsharinga. Abantu bose bifuza gufana Rayon mw'ako gace bakwegera. Benyegera rwose mbashyire muri fan club ngiye gushinga aka kanya, kubera ko nangiye gutera imbere rega n'abanyamakuru. Waza umbwira ngo umaze kugira ngo abantu senkane. Ye, abantu senkane bamaze kugera rwose, n'abandi bifuza kuza baze rwose, ndahari ku bwabo. Intego yo kugira abantu bangahe? Mfite intego yo kugira nk'abantu nka 150 bose, nkazaba mbajyana kuri sitade, tukagura n'ingoma naho tukagenda tugakodesha n'imodoka. Tugakodesha n'imodoka muri, tukazajya tugenda nyine turi abareyo tumeze neza cyane. Turirimba murera, uririmba mvuge bufata video. Bene ugiye gutangira usenge rero. Njyewe mwitoze manze. Sibyo? Ngiye gutangira nsenga, ngende tayari. Twagiye. Ndakora intro umaze gusenga, sibyo? Nose nihatazamo isengesho ryanjye nshimira Imana ntabwo ndi bubyemere. Wowe utangira usenge. Njyewe ngiye gutangira. Okay, twagiye. Ntabwo nasenga napfukamye kubera ko no muri sitade Nta kibazo, nta kibazo, nta kibazo. Ubwo se kamera ziri hehe? Ngira kamera ngiri imbere. Kabwa muri sawa bambaye nuza. Eh. Hoya mwe mwitonze mumfate neza iri fi kwa ntabwo ndi bushyire hasi kuko nangana neza muri. Uri kumva? Ntumfate hasi bro, ntumfate hasi. Ifi ryo ntushyire hasi. 1 2 Gutya meze. 3 action. Simeze neza. Twagiye.